Hello guys, makurara utse mwaramutse mute nizere ko meze neza aho muri hose. Uyu munsi nje kongera kubirirwana, tugiye kongera mbereke ibintu ndibuze kwirirwamo. Ntabwo nafashe video nkibyuka kubera ko ntabwo nari ndi muri mudu yo kumva ndibuze gufata video. Ariko nyine ntabwo nagiye mu kazi n'ubundi ndirirwana n'abana, ndaza kwirirwana n'abana umunsi wose. Ikindi ndababwira ibyo turi bukore uyu munsi, dushaka gufotorwa n'abana ako ningira ubwifotore. Turifatira amafoto nyine kubera abi afite birthday nyine, harabura si icyumweru kigiye kuzana, tariki 9 z'ukwezi kwa 12. Ubwo rero ngomba kumufata ifoto kugira ngo nifoto nziza tuzakoresha turi kudekora. Ubwo rero nanjye ngomba kumuprofitiraho nka mama we ukunda amafoto cyane, kandi gukunda amafoto kwanjye umukobwa wanjye akaba yakurikije mama we. Niyo mpamvu uyu munsi twihaye iki, twafashe gahunda y'uko tuza gufotora, tuza kubona amafoto nyine. Murabyumva namwe, gukuramo imyenda twongera kwambara ngo twambare iyi dufotorwe gutya twambare dusutya. Murumva ko mutari bwicwe n'irungu. None ikindi umugabo wanjye agiye kuzaza, oh my goodness, azaza ku wa mbere. Ubu ndi kubara iminsi ngo rimwe kabiri gatatu. Naneje mwari mwabibonye yari yaguye ato nk'uko nababwiye. Neje yari iri kuntera stress, nabitekerezaho nkumva noneho nzagira stress nyinshi cyane. Natekereza ukuntu nzajya njya gukubura, ariko nababwiye ko yanshakiye umuntu uzajya yinkuriraho. Yashatse umuntu azajya yinkuriraho abinkora nka surprise, ntabizi ntashe mu rugo, nsajya imbuga yanjye irera ntaneje. Ntagase ibi bintu byaranshimishije, rero muri kumva nta zindi stress mfite. Ntazindi stress mfite kabisa. Urumva nzabereka uburyo nzajya kumwakira, oh my good. Nzabibereka, ntago mbizi uko bizagenda, ariko ndi kubitegura neza cyane. Ubu ukicara mu cyumba cyawe gisa neza, igitanda cyawe gisa neza, ariko hano hasi mpaberetse mwaseka. Ibintu byose nasasuye niho biri, imisego n'iki, ariko ngiye kubanza najya kubimesa. Icyumba cyanjye ndakirangisha, ni gutya ngishashe. Kamwe nari mpashize mbonye ko atahabereye, mbonye hajemo amabara ntazi, niyo mpamvu se nkaha kubura ndabura kanshireho aya madodo. Mbonye hajemo amabara menshi cyane, ariko cyane mbonye amabara yaho atari gutuma mpumeka, ngo amabara nshizeho ngo atumye mpera umwuka. Muri komenti ntihazabura umuntu uza kumbwira ngo yego n'ubundi wari gishashe nabi. Hano none muje kugaya iki? Mumbwire hano icyo muri kugaya. Icyumba cyawe ni icyumba wagafatiye umwanya, ashiraho imbaraga zawe zose nyine, kuko iyo uryamye hano heza wumva uri kureba Imana. Ariko ni icyumba cyawe gisa neza, inzu yawe isa neza,
njyewe biri mu bintu bintera stress ugashana nyingira stress ubusa nyine ngiye hari ibintu biba numva bimbanabiye nkumva nyine ntago nakwicara ngo nicare ntuze nyine ibyo bintu ntarabikora namwe mumbwire hari abo bijya bibaho hari abo basanga ibibazo tubihuje kubera ko nyine ngewe uko nabandushe kose uko nabameze kose mancaha kugira utuntu tube turi ku murongo nako umwanya watwe rero iyo mbona byanze byananiye nangwa nagerageje byanze nangwa se habaye impamvu runaka ntabishyiramo izo mbaraga nangwa bidakunda umva ngiye mba numva ndi stress ngira stress hahandi nakuki nabi uko nshaka ona kugira nabi ntacyo dupfuye nkumva nta mahoro mfite nta mahoro mfite bya bintu nabirangiza kabona ndasetse abo duhuje ibibazo ndabashuhuje ako ntabwo ari ibibazo ni ikibazo hari ushaka kubyara ati ni indwara ariko de na yaba ari indwara nziza ndabeshe mukomeze mubane nanjye ubu ngiye guteka abana baryamisha ibya saa sita niba mbika ibya saa sita nibwo turibuze gufata amafoto kwambara imyenda duhindura twambara imyenda duhindura kugira ifoto nshaka nze kuyibona uyu mukobwa ari kumbesha ngo arasinziye urasinziye abe lota tule lota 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 tule mukisine tule Lota na kandi gakinisho tumbuka. Na gakinisho kawana. Mita. Wakoze iki aide? Esa do asinziye. Tugende kuryama ibya saa sita. Ngo. Aide, tugende kuryama. Lota.